Yaraciye imyeyo mu Kinyarwanda. Icyo bita guca imyeyo urabizi, niba ufite umugore akaba yaraciye imyeyo, biba byoroshye cyane kuba yagira amazi. Ubundi igikorwa cyo guca imyeyo ni igikorwa cyabayeho kuva kera, nk'uko n'abakurambere bacu basize uwo muco. Igikorwa cyo guca imyeyo rero, kenshi na kenshi abantu benshi ntabwo bakunze kucyitaho, abandi bacyitaho baranakizi, bavuga yuko ari igikorwa umukobwa akora akiri muto kugira ngo niyubaka urugo azabashe gushimisha uwo bari kumwe. Birumvikana yuko umuntu wese wagushimisha ntabwo ari uko yaba yaraciye imyeyo gusa. Birashoboka yuko n'undi wese yagushimisha ndetse n'ayo mazi akayamena cyane ndetse atari uko yaciye imyeyo. Gusa buriya guca imyeyo nabyo biba byiza cyane kurenzaho. Nk'iyo ari umuntu waciye imyeyo akiri muto, iyo abyaye cyangwa se uko agenda akura nayo igenda ikura ku buryo uwo muntu bari kumwe cyangwa uwo bagiye gukorana icyo gikorwa rwose arishima cyane. Namubajije nimba uwo mugore we yaba yaraciye imyeyo kera cyangwa se nimba yaba yoroshyemo, yambwiye ko byose rwose ni tayari nta kibazo. Rero nawe njye kukubwira agasitayiro uzajya ukoresha igihe ufite ikibazo nk'iki, ufite amazi makeya cyangwa se atabasha kumeneka neza. Kenshi na kenshi ikigega gishobora kuba gifite amazi ariko bitewe n'ahantu giteretse, kikaba kitari kubasha kuba cyangwa se ya mazi akaba atari kubasha kuba yameneka cyangwa yasohoka, bitewe n'ukuntu giteretse cyangwa se n'ahantu giteretse. Yes, hanyuma bitewe n'ahandi robine iri, bishobora gutuma amazi atabasha gusohoka kandi arimo. Yego. Ibyo bijyana rero n'uburyo uba wateguye umuntu mugiye kugirana icyo gikorwa. Umuntu mugiye kugirana igikorwa nk'icyo, biba byiza iyo ubanje kumutegura kugira ngo ibice bye byose bijye muri mood cyangwa bihabwe komande y'icyo kigiye gukorwa. Naramubwiye uzabanze umutegure, umushimishe, umuhe ibintu byose by'ingenzi kugira ngo ajye muri mood neza nk'umuntu nyine ugiye gukora igikorwa cy'abakuze cyangwa igikorwa cy'abubatsi. Nakubwira ngo niba utaruzuza imyaka 18, iyi videwo rwose ntabwo ikureba ndetse utubatse iyi videwo ntabwo ikureba. Gusa nanone byaba byiza uri hejuru y'imyaka 18, nibyo biba ari byiza cyane. Warakoze subscribe kandi nabyo biba ari ingenzi. Ikintu cya mbere nurangiza gutegura, umanuke imisatsi, umanuke ahantu hose, umubwire ukuntu ari mwiza, mbega umumanuke kwa kundi wamubwiraga kera. Akenshi na kenshi ibi bintu bikunze kwibagirana, hari igihe umuntu aheruka chérie yawe mukiri abageni cyangwa se buri umwe akiba iwabo, yagera mu rugo ya magambo meza, ya magambo y'urukundo agahita agenda burundu, burundu, burundu. Icyo kintu rero kenshi na kenshi ntabwo gikunze kuba ari cyiza cyane. Jya umanuka ubwire umuntu uko ateye, umubwire ukuntu ari mwiza, umubwire ibyiza, umubwire ibyo umukundira, umanuke gake gake nyine ugende umukarisa, ugende ibice bimwe na bimwe byiwe urabizi, hari ku maso, ku minwa, ku matwi, ku mabere, umanuke gake gake ugenda umukoraho witonze, witonze kandi ujye ubanza ucekinge, umekinge sure yuko inzara waziciye ku buryo nta kibazo cy'inzara waba ufite. Hanyuma ukomeze ugende gake gake umusoma, ugende umusoma haba ku mabere, ku minwa se, ku matwi se. Hari abenshi baba bafite relation cyangwa se bafite ibice byabo byihariye. Urugero hari umuntu ufatirwa ku musatsi, hari umuntu ufatirwa ku mabere, ariko bose ahantu hose bose bose cyangwa se umuntu wese izingiro rya byose riri ahantu hamwe gusa. Yes, uzakomeze umanuke ugende ku gitsina, ugenda ukoraho gake gake, umanuka, uzamuka, utambika, ugaruka iburyo, ibumoso, up, down, left, right, up, down. Biba ari byiza cyane. Hanyuma then numara kumva yuko utangiye kubona ko igitsina cy'umugore cyangwa cy'uwo muri kumwe cyamaze gufata umurego mu buryo bwo koroha, wenda ku mugabo gifata umurego ariko ku mugore gifata umurego kinoroha kirekura, yes, kirekura gake gake, hanyuma uko ugenda wumva uko amazi agenda aza cyangwa se ububobere uko bugenda buza, ni nako nawe ugenda ubyumva. Nukomeza kumva yuko cyoroshye cyamaze gutoha, ubundi uzikokinge witegure akazi. Uburyo rero bizagenda aha ngaha ndagira ngo mbitse, numara kubona yuko yamaze kujya muri mood, yamaze kwitegura yuko nyine ugiye kumurongora, mwese muzaba mwabishatse birumvikana, ariko ikintu kiziyongeraho wowe numara kumva yuko amazi yamaze kuza, ikintu uzakora ntuzahite winjira, ahubwo ugenda nk'uko n'ubundi watangiye buhoro buhoro, nawe niko winjira gake gake witonze, yes, witonze, stop and go, stop and go, stop and go, stop and go, slow go, slow go, slow go, yes. Hanyuma uko ugenda winjira usohoka, winjira usohoka, icyo bita kwima cyangwa se gukumbuza, yes, ujya ukumbuza uyimuhe uyimwambure, uyimuhe uyimwambure, kugira ngo abanze ayumve neza cyane, kuko hari amazi aba ari inyuma menshi, hari n'andi aza mbere gutegura hanze, yes. Hanyuma rero numara kubigenza gutyo, numara kwinjira usohoka, winjira usohoka, ikintu uzakora uzarebe yuko, yes, uzarebe yuko nyine.